Aze mu kiganiro umuco mu iterambere ndi Nyirabahire Marie Constantine. Nkuko mubimenyereye rero mu kiganiro umuco mu iterambere tugaruka cyane ku ndangagaciro dukwiriye gusigasira mu muco wacu w'Abanyarwanda tukubaka iterambere rirambye rishingiye ku muco mu muryango nyarwanda. Uyu munsi rero nanyarukiye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda ku kigo cya Le Rossignol. Ni ikigo rero gifite ibikorwa bitandukanye ariko nifuje kujya kuganira nabo uyu munsi ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Ariko se babwubaha bati? Hari uburyo bwinshi umuntu yakoresha akubaha ubuzima kuko buriya roho nzima mubiri muzima kandi buri igishoro cyo kubaho n'ubuzima. Niyo mpamvu rero uyu munsi nifuje ko tuvuga ku ndangagaciro yo gusigasira ubuzima. Aha rero bo Le Rossignol tugiye kuganira nabo uko bifuje ko kubaha ubuzima kwabo tubinyuza mu mukino, uburyo bwo kugorora umubiri. Hari abantu batazi ko kugorora umubiri burya nabyo ari indangagaciro kubaha ubuzima. Murebe uburyo bikorwamo, murebe n'icyo bidufasha n'indangagaciro twigira mu mikino dusa nkaho dudaha agaciro kandi ari ngombwa ko tubuzana mu buzima bwacu bwa buri munsi tukabikora kandi tukagira n'icyo tubyigiramo. Reka mbaho umwanya murebe. Mumeze neza? Aha, tugiye rero kuganira hanyuma ndajya hagati hano yanyu. Sibyo? Mwari muri mu gukina mu kanya. Mwari muzi ko gukina buri yari ibintu byiza? Muzi icyo bimamariye? Yego. Bituma bigenda gute? Bituma umubiri wacu ukomera cyangwa tukawunanura. Aha, hanyuma wowe? Bituma amaraso yacu atembera neza mu mubiri. Aha, bakwita nde? Karabihirwe Riyora. Aha, wowe witwa? Nziza Cyuzuzo Osel. Aha, wowe witwa nde? Elisa Kundwa Helbine Iyora. Hanyuma tugiye kuvuga ku bintu bijyanye no gukina, mumbwire n'ibintu mwigira mu gukina nk'indangagaciro zikwiriye kuranga umwana nyamwana wakinanye n'abandi, sibyo? Umuco mu iterambere. umuco Mu iterambere. Aha. Murakoze cyane, umuco mu iterambere. Sanze rero muri gukina. Byari byiza cyane imikino mwakinaga, sibyo? Ariko nubwo mwakinaga ntago mbashaka ko abana bakina gutyo gusa ntibagire ibintu biga bakura mu mikino bari gukina. Mwese siko mubyumva? Yego. Hanyuma nimumbwire ni iki mwigira mu mikino mukina. Ninde wambwira ikintu yigira mu mikino akina? Aha, wowe uravuga izina ryawe hanyuma utubwire. Nitwa Isheja Etia Dayenu. Mu mukino dukoramo umuco, dukoramo kubana n'inshuti neza hamwe, gukundana n'abandi. Kate ati gukundana n'abandi. Ninde watubwira ikindi kintu yiga mu mukino? Hari abahungu ariko ntari kubona hano baje. Nitwa Nziza Cyuzuzo Sera. Mu gukina dukuramo yuko hari ibintu utabuzi ariko bashobora kukwigisha. Arakoze cyane. Wowe witwa nde? Amazina yanjye nitwa Ranga Kariza Sheila. Umuco dukura mu gukina, hari igihe dushobora gusabana n'abandi kandi hari igihe dushobora kubikuriramo tukabigira n'umwuga. Aha, atari igihe dushobora kubikuriramo tukabigira n'umwuga. Hanyuma ngiye kubabaza ikindi. Mwese mumbwiye ibintu bigenda bibafasha mu gukina, sibyo? Ariko se ko mwagiye mumbwira ko bituma mwiga kubana n'abandi neza, mugakundana, mugashyira hamwe. Ni izihe ndangagaciro? Indangagaciro muzi icyo aricyo? Rero ndashaka ko mumbwira indangagaciro mwigira mu mikino nk'iyi mwahoze muri gukora. Ikinyabupfura. Kugira ikinyabupfura. Kubaha abaturuta. Yego. Arakoze cyane. Ninde wundi wamwunganira? No gukora neza. Ninde wamwunganira? Nawe tubwire indangagaciro dukura mu mikino. Indangagaciro dukura mu mukino ni ukubana n'abandi neza, kubaha abaturuta ndetse n'abato. Murakoze. Iyo muri gukina hari abatsinda hakaba n'abatsindwa, sibyo?
mugiye kumbwira ikintu mwigira mu mikino iyo uramutse utsinzwe cyangwa se ukoze ibintu byawe ntibigende neza, haba ari ugukina uko mwari muri gukina cyangwa se haba ari no kwiga mu ishuri, ni iki bikwigisha, bigufasha iki? Mbwira wowe. Twasinze ikibazo ndamutse mbonye nsinzwe cyangwa nsinze nashimira abandi kuba batsinze, ariko ubwo nanjye nazabyigiraho kugira ngo mbimenye. Okay, nuwanga iyo utsinzwe wowe ushimira abandi ukabyigiraho kugira ngo ubimenye. Hanyuma ndabakunze, nzagaruka kubaganiriza, mujye mukina kuko gukina ni indangagaciro yo kubaha ubuzima, ariko mwibuke ko mugomba kwiga, ntibikabarangaze ngo mutafata umwanya wanyu wo kwiga. Mugomba kwiga, mwarangiza mukanakina, bikabafasha kumera neza mu mutwe, bikabafasha no kugera ku nzozi zanyu mwifuza ejo hazaza, sibyo? Ngaho ndabakunda cyane, reka dusoze, sibyo? umuco Ni iterambere. umuco Ni iterambere. umuco Okay, ndabakunze cyane. Hanyuma mukomeze mugire umuco mu myitwarire yanyu ya buri munsi, izo ndangagaciro mwize muzishyire mu bikorwa. Murakoze, ndabakunda. Mu kiganiro umuco mu iterambere, aho turi kugaruka ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima binyuze mu mikino ngororamubiri. Aha rero ni kuri Resinyol, ngira ngo mwabonye ko twaze dukina n'abana, reka tuganire n'abarezi batubwire. Wiriwe neza? Witwa? Nitwa Ishimwe Beata, nkaba ndi umwarimukazi muri iki kigo cya Ecole Resinyol mashuri y'incuke. Ishimwe Beata, turakwishimiye mu kiganiro umuco mu iterambere. Sanze muri gukina, nanjye ndishima nkinana namwe, mbona rwose n'ibintu byiza cyane. Hanyuma nk'abantu mutegura iyi mikino itandukanye ngororamubiri y'aba bana, ndashaka udufashe kugira ngo udukurikiye yumve akamaro k'ibimukora, kuko hari ukuntu abantu wenda bashobora kuba batazi ko ari ibintu bifite akamaro. Ni gute muremamo icyizere abana mbere y'uko mubategura ngo bajye mu mikino, ku buryo ajya mu mikino azi neza ko ari butsinde? Ushobora kuba ari umukino w'agati, ushobora kuba ari umukino wa volleyball nk'uwo twari turi gukina, ushobora kuba ari umukino wo gusimbuka urukiramende n'urugero. Ni gute rero mubaremamo icyizere ku buryo umwana yinjira mu kibuga azi neza ngo intsinzi ni yanjye? Yego, murakoze. Kugira ngo mbere na mbere umwana tumurememo ubushobozi kugira ngo agire n'intsinzi mu mikino ye, burya icya mbere nta buzima nta n'ubwo uwo mukino yabasha kuwutsinda. Buriya indangagaciro ya mbere cyane cyane mu mukino ni ukuri ubuzima. Ntekereza ko umwana atakinnye nta buzima bwiza yaba afite. Icya mbere dukora, turabategura tukabaremamo icyizere, umwana akabanza akigira icyizere yuko umukino agiyemo ari buwutsinde. Gute? Tukamubwira ko ashoboye. Urashoboye, uyu mukino nuwukora ukagira imbaraga ntutsindwe, ko hari igihe dutegura imikino ikomeye iruhije, ariko umwana icyo gihe umweretse ngo nujya no gutsindwa ugerageze wirememo imbaraga, kuko ndabizi ko ushoboye, urabigeraho. Icyo gihe umwana aza afite amatsiko mu mukino. Iyo rero abonyemo intsinzi cyane cyane agatsinda, yibuka ko umwarimu we kare yahoze abimuteguza, akavuga ati burya mwarimu icyo yambwiraga ndashoboye, ndatsinze. Iyo atsinzwe rero aho ngaho cyagiye ukomeza ukamureba icyizere, ukamwereka ko nubwo yatsinzwe uyu munsi cyagiye agenda agatekereza kubera iki ntatsinze, subwo suko ndigiriye icyizere, subwo suko nigeze mbana n'abandi neza muri timu narindimo. Icyo gihe umwana ubutaha araza yirememo cya cyizere namuhaye n'ubufatanye bwa mwarimu na bagenzi be, akareba kuki uriya gishoboye, ngiye kuki ntagikora. Gutyo gake gake umwana bimuha imbaraga, na cyagiye yagarutse aza yifitemo imitekerereze yuko agomba uyu munsi noneho kugira ahandi atageze. Yego. Hanyuma mubona ibintu by'imikino bifasha iki abana mu buryo bw'imitekerereze? Amamugorora umubiri ni indangagaciro koko yo kubaha ubuzima, ariko mu bijyanye n'imitekerereze bifasha iki imikino? Ifasha iki abana? Irabafasha cyane mu bwonko, kuko umwana iyo yakinnye biramuruhura mu bwonko, atekereza neza, yiga neza. Iyo umwana yakinnye abasha gutekereza mu ishuri, bituma n'abana neza n'abandi bana. Ikindi, iyo ari umwana wigunga cyane, ufite ikibazo cyo kwigunga, iyo yakinnye ni hahandi ahura n'abana, ibyo yari afite mu mitekerereze ye birahinduka. Nimba ari umwana utasekaga araseka mu mikino, nimba ari umwana utabashaga kuba yavuga mu mikino aravuga. Mu mitekerereze urumva birahinduka, umwana aravuga agakina n'abandi agaseka,
Charlotte nk'umwarimu urera hano muri Le Rossignol muri iki kigo mbashije gusura nkasanga muri gukina muri kubahiriza indangagaciro yo kubaha ubuzima. Yego. Hanyuma uri umunyarwanda uba mu gihugu cy'u Rwanda ahubahirizwa mu muryango nyarwanda indangagaciro dusanga mu muco w'abanyarwanda. Hanyuma kuri wowe nk'umwe mu bategura imikino abana bakina itandukanye bivuze iki? Yego. Kugaragaza indangagaciro mu buryo bwo kubinyuza mu bikino bivuze iki? Kugaragaza indangagaciro bicishijwe mu mikino ngororamubiri mwahoze muri kukina. Yego, murakoze. Icyo ni ikibazo cyiza cyane kugaragaza indangagaciro biciye mu mikino. Icyambere ni uko turera abana bato nk'uko ubivuze, turera abana bato kandi umwana muto ubusanzwe ntago yumva. Buri umwana muto ntago yumva, ahubwo umwana muto arareba kandi umwana burya yumva ari gukora. Ibyo rero kugira ngo dushake kumuhereza ziriya ndangagaciro twebwe twahisemo gucisha mu mikino kimwe n'ubundi burezi bwose. Ibintu twaje gusanga ko uburezi buteye imbere ni umwana yumva, yiga neza, afata neza ibintu byose biciye mu mikino. Umwana mu buzima bwe aremye mu bintu bimushimisha, mu buryo bwo gukina, mu buryo bwo kwishima, umwana niho yumva. Rero natwe mu buryo bwo gukina, mu buryo bwo kugira ngo tumuhe za ndangagaciro z'ubupfura, zo gukunda igihugu, zo gukora, z'umurimo zose, dufite imikino tugenda tubicishamo kugira ngo tumwigishe. Turema umukino umwana tukamuha umukino ari gukina we ntago aba abizi mu by'ukuri icyo ari kuremamo, ariko uko agenda bikina hari ikintu bituma bihinduka mu buzima bwe, kuko urabizi yuko ari ikintu kibi kandi kenshi gihinduka ubuzima bwawe. Hanyuma iyo ugikora kenshi ari cyiza gihinduka nabwo ubuzima bwawe. Hanyuma rero mu mukino natanga nk'urugero, hari nk'umukino dushobora guhereza nk'umwana bose tukabahereza amacupa hariya, abana bakagomba kuhuzuzamo amazi bakoresheje utuntu dutandukanye, ibikoresho bitandukanye cyangwa ariko binganya ingano y'amazi. Hanyuma icyo gihe nk'abana 5 bazirukanka bagombe kuzuza kariya gacupa. Mu gihe bari kuzuza kariya gacupa amazi, harimo uzabikora mbere ayarangize yuzuze mbere bitewe n'uko afite imbaraga, afite courage, mbese harimo n'uzabikora arangize asoze nyuma y'abandi. Ariko ubwo biravuga iki? Harimo iyo ndangagaciro kuri uriya washoje nyuma, harimo indangagaciro yo gukora cyane, kudacika intege mu kazi, no kugumana igitekerezo cyo kugera ku ntego wihaye. Urumva umwana yizemo ibintu byinshi. Bagenzi banjye babitsinze, ariko no babitsinze nyago ndangiriza rimwe nabo ndakomeza mpaka nanjye soje. Kandi ubwo n'uriya mwana turamutegereza nkatwe abarezi kuko aricyo tumushakamo. Nago dukomeza tumwaplodisa, dukomeza twishima, tumereza courage wa mwana paka na wasoje. Burya nanjye nashoboye gusoza nk'abandi, burya nanjye nabashije kuzuza icupa ryanjye nk'abandi. Umwana biramuremamo icyizere ko ashoboye. Mu gihe abandi sosiyete y'abandi ishobora kubona ko ari umunebwe, ishobora kubona ko atabishobora, ariko we yarangije gukora icupa ry'abandi riruzuye n'irindi ry'abandi riruzuye n'irye riruzuye, umwana agize icyizere ko nawe ibyo kanaka yakora burya nanjye nabishobora. Iyo ni indangagaciro yo gukora cyane, gushyiramo imbaraga, kudacika intege. Mu rurimi rw'igifaransa twabyita perseverance. Hanyuma uduhaye urugero rw'amacupa, ni byiza wadubwira n'izindi ngero wenda zatuma umwana zatwereka ko ari bwo buryo bundi bwo kugaragarizamo koko indangagaciro muzinyuza mu mikino. Waduha n'izindi ngero biremewe nta kibazo. Urugero rwo ingero zo ni nyinshi. Hari ingero z'uko abana bari gukina bahuriye ku mukino umwe, umukino mbese bana bagomba gukora bahuriyeho bose. Uwo mukino wigisha umwana ko agomba kubaha mugenzi we. Hanyuma hakarimo n'indangagaciro y'uko umwana bagomba gufashanya kugira umutima. Ni mukino yo mu magroupe abiri ahanganye, amagroupe abiri ahanganye. Nuvuga ngo aba bantu bazafatanya kugira ngo batsinde, n'iriya groupe nabo bafatanye kugira ngo batsinde. Kugira batsinde rero nuko iki? Ntago umukino azawukina wenyine ngo atsinde, birasaba mugenzi we ko bafatanya. Mugenzi wanjye rero nibisaba ko dufatanya, birasaba ko tuba dukundanye, birasaba ko tuba turi kumvikana duhuje ururimi. Hanyuma rero bigasaba muri uwo mukino umwana akuza indangagaciro yo gufatanya,
indangagaciro yo kumva ko atakora wenyine, indangagaciro yo kugira ngo yo kubaha mugenzi wawe nubwo atabishoboye. Muri iyo groupe ntabwo wabanganya ubushobozi, ntabwo wabanganya ubwenge, ariko wa undi ko groupe yose igomba kubona intsinzi, bari bufatanye na wa undi utari kubikora bamufashe, bamukuru tubikora gutya, fata kino tera hariya, bakamwerekera. Mu kwa kumwerekera wa mwana azabyumva vuba ko ari mugenzi wabo, ariko anabyigiremo yige avuga ati uri ari kubikora kuriya, reka nanjye bikora. Urumva umwana azigiramo ibintu byinshi, azigira kuri bagenzi be, abagenzi be bazamufasha, babe barafashanyije batanasuzuguranye, batanapinganye ngo kubera iki ngewe ndi ntabishoboye baranshyira ku ruhande. Ni groupe zivanze. Hanyuma Charlotte, turakoze cyane, numvishe ukuntu mubigenza kugira ngo abana barusheho kumva izo ndangagaciro. Iyo mukurikiranye musanga ibyo bintu mukora mu mikino, abana bakarushaho kubikora, birabaherekeza mu buzima bwabo ku buryo twakumva ko byabafasha kubaka iterambere ryabo. Yego, birabaherekeza cyane kuko burya umwana no gukina unyuze kwiga biciye mu mikino bikangura umwana, kuko icyambere umwana ntago aba yitwa kundi yicaye hamwe, ababuje abanyeganyega abakina bagira bivuga ngo bikangura umwana, mukura mu bunebwe. Cyo ni icyambere, umwana ashira ubunebwe, agahorana imbaraga zo kumva yakwiruka, kumva yakora, kumva agakora vuba, bikaba byamufasha icyo agiye mu buzima bwo hanze. Mu buzima bwo hanze rero nuvuga ngo mu buzima bwo hanze ibintu bye byose azabikora yihuta. Cyo ni icyambere. Icya kabiri, nta kintu na kimwe azatinya gukora, azaba yaratinyutse avuga ati byanga bikunda iki kintu se ko nakana kagikora nanjye ndagikora. Azagira gutinyuka, azagira icyizere cy'ubuzima bwe, kwiyizera ko ashobora gukora, azanagira na courage. Noneho hari ukuba utinyuka ibyo byose no kuba ubibona, ariko noneho nazambaraga zo kubikora zikabura. Ariko uriya mwana wiza akina azaba ahorana imbaraga zo gukina, ahorana ubushake. Urakoze cyane, turagushimiye Charlotte. Mukomereza aho, kandi ni byiza kuko bibafasha kurema umuntu twifuza biciye muri utu tuntu, kandi muzi ngo ni utuntu dusanzwe, ariko buriya aba ari ukurema umuntu twifuza mu Rwanda wujuje indangagaciro mu buryo ubwo ari bwo bwose, mukazimuha mucishije mu mikino, mucishije muri ayo masomo, mucishije mu bindi byose. Mwakoze cyane. Njya nabo Marie Tereza rero, nkuko rwose ufite courage mu kibuga, nahoze nkubona ibintu biryoshye bimeze neza, abana bishimye mukina muguruka. Hanyuma ndashaka kugira ngo mbwire ni ryari mu buzima waba warigeze gutsindwa, hanyuma warangiza ukagerageza? Ntabwo nzi niba waragerageje ukongera ugatsinda cyangwa se ugatsindwa. Ni ryari mu buzima waba warigeze kugira ikintu runaka ugatsindwa ukongera ukagerageza? Ni irihe somo byagusigiye ubona ryafasha uru rubyiruko muba muri kurera umunsi ku wundi, kandi ubijyanishe no kuri indangagaciro y'iki yo gusigasira ubuzima? Yego, njyewe njya naho Marie Tereza mu mwaka w'1989 nari umwana muto cyane, ni inkuru ntazibagirwa. Nigaga mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza. Noneho igihembwe cya mbere ndarangara, ndatsindwa mbuwa 35 mu banyeshuri 36. Bivuze ngo waburaga umwe kugira ngo ubukirize bikirizo. Hanyuma tugeze mu rugo, abandi bana barabahemba, njye nibampemba. Noneho ndarira ndababara kuki narangaye, mpita mvuga nti ndashoboye muri nje. Nibuka ko ntari umuswa, nibuka ko nikunda, nibuka ko nkunda n'igihugu, nkakunda umuryango wanjye. Ni ukuvuga harimo indangagaciro yo gukunda umuryango no gukunda igihugu, gukora. Mpita mvuga nti ngiye guhinda ibitekerezo, ndavuga nti ikindi gihembwe cya kabiri ngomba gutsinda. Mbibika mu mutima, ndagenda nkasubira mu masomo, nkakurikira mu ishuri. Igihembwe cya kabiri mbuwa 5. Wakoza ka nanjye naravuze nti ibintu bivuye he, ndavuga nti burya niremamo ikize, burya ndashoboye. Ubushobozi, indangagaciro z'ubushobozi nibitsemo muri nje. Ikindi, indangagaciro yo gukunda umurimo, nakunze gukora cyane. Ikindi, nkunda no gukunda igihugu, nkaza umunyarwandakazi ufite imbaraga. None ibyo byose nakoze byamviremo isomo rikomeye mu buzima bwanjye. Sinjya nemera gutsindwa. N'abana nigisha nta mwana ujya utsindwa. Kuva nigishije, natangiye kwigisha mu mwaka wa 2012 kugezana n'ubundi mwarimu mu ishuri ry'inshuke. Muri iyo myaka yose namaze nigisha, kugeza uyu munsi nta mwana nanigisha ngo atsindwe.
kubera iki namurememo icyizere cy'uko ari umunyembaraga kwihesha agaciro wowe bwakamenya ko ufitemo imbaraga muri wowe. Icyo kintu na n'isa kiranyigisha iyo nkubitanye n'umwana w'intege nke ntago mutonganya cyangwa mumukubita ngo ntushoboye, urashoboye. N'ubu nkorera no muri crèche après midi, muri crèche iyo umwana yanze kurya ndamuhendahenda, nturashoboye, uri mwiza, uri umuhanga. Ni ukuvuga ko ni indangagaciro zo guha umuntu icyizere no kwikunda no gukunda ejo hazaza. Icyo ni ikintu gikomeye nafashe ngenderaho nigisha abana abana bagatsinda. Murakoze cyane, ni ikintu kigira akamaro. Gukunda igihugu mbere ya byose ni ukumenya kwimenyamo ubushobozi, ukimenya aho ubupfura ushoboye gukora, umwete, gukunda umurimo, ikindi gukunda igihugu. Ntago wakora wikorera, no gukunda umuryango. Harimo indangagaciro yo gukunda umuryango, gukunda igihugu no gushyira hamwe. Ni ukuvuga ko nakurikiye mwarimu, ni ukuvuga ko niba ngewe mwarimu yigishije ndashyira hamwe nawe, mfatanye na bagenzi ba indangagaciro yo gushyira hamwe. Ibyo ntashoboye nsobanuze, ibyo umwana adashoboye mutoza nkabashyira hamwe mu magurupe, kubana neza. Ntago wajya kubaza umwana wiri gukubita. Indangagaciro z'urukundo mbere ya byose, mbere yuko bagenzi banjye mbegera ngo dushyire hamwe, mbanza kubereka urukundo, indangagaciro y'urukundo. Abo bana mbere yuko mbatoza gukundana. Ntago intego y'abarimu bose mu buzima niyo yanjye ku giti cyanjye, wenda n'abandi niyo bafite, ariko intego yanjye ari no ntego y'ikigo, ni ugukorera hamwe mu matsinda. Nk'ubu aho twigisha mu wa gatatu ishuri ry'inshuke, turi amashuri 4, tubona insinzi mu bana kubera ko dushyira hamwe. N'ubu mu kanya turajya gutegura amasomo hamwe, icyo umwe afite akakinsangiza undi akasangira, nanjye ngasangiza ahandi. Ibyo bikarema ubumwe, bikarema urukundo, bikarema amahoro, bikarema ibyumvikane, bikarema no kwisobanukirwa no kwihesha agaciro mu bandi no mu mukino buri wese akisangamo. Iyo uhaye undi agaciro yisangamo. Ngukunze ni waba umugaye. Ubundi kera nta ndangagaciro zo guha umuntu agaciro zabagaho, ariko kuri ubu twasobanukiwe neza ko na wa wundi umugaye utagira akaguru hari ibyo ashoboye, na wa wundi upfuye ijisho hari ibyo ashoboye. Nk'ubu nigisha akana katagira izi ntoki, ntibivuga ko mushyira kure y'abandi. Ibyo abandi ndiyaranja bagakoresha ikiganza afite, sinjya nkoresha ikiganza adafite kugira ngo atagira ipfuno. Icyo ni ikintu guha umuntu agaciro, nanjye nkesha agaciro. Ibyo nanyuzemo ndi umwana byambereye isomo, ari ryo nkoresha nigisha abana, bikazatuma u Rwanda rugira imbaraga, tugafatira hamwe nk'abanyarwanda, u Rwanda rwacu rukaguma rukomeye. Ari nayo ntego y'u Rwanda, gushyira hamwe, urukundo, ubupfura, gukundana no gushyira hamwe. Murakoze cyane Tereza, rwose iryo somo ni isomo abantu benshi buriya bagiye bahura naryo. Buriya nuko tuba tutabivuzeho, tudafite umwanya. Hari benshi batsinzwe bakagenda bagaruka, ariko bikagenda nyine. Ariko ntabwo watubwiye akantu kari kakurangaje buriya. Cyari cyandangaje rero, bari baguteresa. Oya, umwana wiga mu wa gatanu ntabwo narinzi ibyo gukundana. Ni ukuvuga ko mu wa gatanu nakundaga gukina, nk'ubu mbikunda. Nakundaga gukina, nakundaga kwambara udukabutura, kandi ndi umukobwa nkirirwa nkina umupira, nakinaga agapira k'abahungu. Ukabihuza gute no gukina kandi tuvuga ko bisigasira ubuzima? Ni ukuvuga ngo sinabihuzaga. Ni ukuvuga ko najya nkakina nkibagirwa ko ngomba no kwiga. Hari umwanya wo gukina, hari n'umwanya wo kwiga. Njye sinabihuzaga. No mu ishuri narikiniraga, mu rugo nkakina, aho nose nkakina. Sintekereze ko ngomba kubihuza. Murakoze cyane. Itsinda ryacu nitwe twari dufite imbaraga, twabatsinze kandi mujye mubyemera. Aho twatsindiwe twahabonye, tugiye gukosora. Ubutaha ni mugaruka. Byatwigishije ko gutsindwa atari uguheranwa. Nimba utsinzwe biragusaba gusubira ukajya kureba icyabiteye, bikagusaba kujya kwisuganya no gukosora ibyatumye utsindwa, kugira ngo bitegure ubutaha uzabashe gutsinda. Niyo mpamvu muraguma mu myitozo rero, twebwe tukarangiza imirimo yacu. Hanyuma mwari murekeraho kwitoza, bizagenda bite? Ubutaha buriya wasanga ari mwe muzacyura iyo ntsinzi. Hanyuma rero uratangira wibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Havugimana Veniste, nkaba ndi umuyobozi ushinzwe amasomo hano muri Ecole de Rossignol. Reka ntangire mbwira abantu ko nkunda gukina njyewe by'umwihariko. Simbikora kubera ko nubwo natsinzwe, ariko bibaho ku bantu bose. Gukina habaho gutsinda, hakaba naho gutsindwa. Njye rero nkunda gukina cyane,
ariyo mpamvu mwabonye ko nkina n'abanyeshuri ndetse n'abarimu muri rusange tugakina. Gukina rero bifite akamaro kenshi, indangagaciro y'ubuzima, kuko murabona ibi bisohoka muri njye ntabwo ari byiza mu mubiri. Ibi bisohoka ni umwanda uba ugomba gusohoka, iyo utavuye mu mubiri biba ikibazo ku mubiri. Nk'umuyobozi ushinzwe amasomo, gukina ku banyeshuri ni ingirakamaro. D'abord byongera focus, bituma umunyeshuri aba focused. Ni ukuvuga ngo niba tuvuge bampaye umupira kugira ngo mbashe kuwutera no kugira aho nkohereza, binsaba nyine kuba nahuje mind n'icyo gikorwa ngiye gukora. Ibyo byongera indangagaciro yo kwita ku kintu agiye gukora cyane kugira ngo kigere ku ntego. Bifasha umunyeshuri kwiremamo icyo kintu cyo kugera ku ntego, cyo kuboneza intego. Ikindi, gukina ku munyeshuri bituma aruhuka, aba yize yananiwe, hanyuma akaza kongera kugarurira imbaraga umubiri kugira ngo nasubira mu ishuri noneho abashe kwiga neza, kuko icyo gihe noneho umubiri uzaba ubwonko buba bwananiwe, yaje gukina ubwonko buraruhuka, n'ubwo bwose umubiri unanirwa ariko ubwonko bwo buba bwaruhutse, noneho icyo agiye gukora agishyiraho imbaraga z'ubwonko cyane. Turimo turarera abanyarwanda b'ejo. Iyo dukoze siporo gutya turema wa muntu ufite imbaraga, ufite indangagaciro. Icya mbere, iyo bakina hagati yabo baba bari kubaka ubumwe hagati yabo. Burya umuntu mwakinnye biragoye ko mwagira icyo mupfa. Iyo mwahuriye mu mukino gutya, niyo muhuriye hanze murasabana, mukuzuzanya, mukaganira, mugahuriza hamwe kubyubaka igihugu. Rero umunyeshuri wize agatozwa gukina na bagenzi be, aba wa muntu muzima, aba wa muntu wuzuye, ufite ubuzima buzira umuze, ubana n'abandi neza kuko baba basabaniye muri wa mukino. Bityo igihugu cyacu kikazagira ba bantu bazima bashobora gushyira hamwe, bunga ubumwe, kubera ko baba baragize aho bahurira bari gusabana mu mukino. Mu gifaransa bavuga ngo science à conscience, gufata umwana ukamurundaho amasomo gusa mu ishuri akiga, ariko ntazabone wa mwanya wo kwiga za ndangagaciro twavuze aziga binyujije mu mikino. Ntacyo byaba bimaze kuko ni wa wundi uzaba ufite ubumenyi, nibyo siyansi arayizi, imibare arayizi, ubumenyi ngiro arabuzi, ariko yagera hanze agiye kubana n'abandi bantu bikamunanira. Ibyo bintu byose rero ntacyo byaba bimaze, kuko byanze bikunze mu byo zakora byose ukeneye abantu muzakorana. Abo bantu muzakorana rero, uburyo bwo kubana nabo uzabyigira hano muri iyi mikino, kuko imikino iguhuza n'abantu batandukanye, abana bavuye mu miryango itandukanye, imico itandukanye, ariko muri ya mikino babasha guhuriza ya mico itandukanye, hanyuma bakaba umuntu umwe. Bityo wa muntu umwe, igihugu kimwe, umunyarwanda umwe. Murakoze. Urakoze cyane. Hanyuma utubwiye amagambo meza cyane, uburyo murebamo ubuntu, ndetse rwose mukumva mwifuza gufasha igihugu kurema umunyarwanda koko wifuzwa, biciye mu kukubaha ubwo buzima bwe, mwabikishije muri iyi ndangagaciro yo kubaha ubuzima. Nabonye imikino, harimo volley, harimo basket, harimo futu, harimo agati. Iyo mikino niyo nabonye. Ese gusimbuka urukiramende, gukina ikibariko ku bakobwa, n'ibyo twitaga tayari, hambere twakinaga nk'imikino gakondo. Iyo mikino hano muri kino kigo murayikina? Iyo mikino turayigira, imikino gakondo tuyiha umwanya wayo, ariko nk'uko mwabonye hano ikibuga kijya kuba ari gitoya, tujya tugira umwanya wo kujya kuri stade hariya. Kuri stade ya hariya ku Ruyenzi, aho noneho tuba twisanzuye, buri mukino ukagira umwanya wayo. Buriya ntitujya no mu biro, uretse n'ibibariko n'ibiki, buriya n'igisoro turagifite. Nk'abantu biga imibare, buriya igisoro ni ingenzi cyane ku kintu cyitwa calcul mental, gutekereza vuba byihuse. Murakoze cyane, turabashimiye rero ku nama mugiriye abandi barezi ndetse n'ibi bikorwa mukora. Niba hari ubutumwa mwatanga bundi mwumva mwagenera abadukurikiye, mwabutanga. Murakoze cyane, kandi natwe turabashimiye kuri uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo muze kureba ibyo dukora hano mu kigo, bityo n'abandi bazabashe kureberaho. Ndavuga cyane cyane abatabifite cyangwa se atabikora mu mashuri yabo. Ari nayo nama nanabagira ko umwana udakina nta buzima bwiza aba afite. Umwana udafite ubuzima bwiza nta n'imyigire myiza azagira, kandi ntabwo ntibe iy'abanyeshuri gusa.
burya abantu bose dukeneye siporo. Urabona nkanjye ndashaje, uko wabonaga mbigenza ngerageza wari kukunyereka wenda mu myaka yanjye nka 15 20 naragurukaga, ariko uko imyaka igenda ikura ngenda nyine ngerageza gusimbuka ku rwego rwanjye cyangwa se nkakora siporo ku rwego rwanjye, ariko ntibivuze ko siporo igenewe abana gusa, igenewe abakuru. Ku mashuri abana bakine, ariko n'abarimu babigisha nabo bakeneye bwa buzima, kuko udafite ubuzima ntutanga ubuzima. So bityo ya interaction kwa guhuza hagati y'umwana n'umwarimu byorohe cyane. Murakoze cyane, turabashimiye kandi mukomereza aho ngaho. Ni igikorwa cyiza buri wese akwiriye kubuha agaciro, kuko tudafite ubuzima ntacyo twakora. Mwa muri kubaha ubuzima, mwa muri gutera imbaraga, ndetse mwa muri kurema abantu bazima. Mukomereza aho ngaho. Naha rero dushoreje ikiganiro cyacu umuco mu iterambere, twavuga ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima, ko ari ngombwa. Umuntu yabikora mu buryo bwinshi butandukanye, ariko aba bahisemo uyu munsi kubikora bicishijwe mu mukino. Baravuga bati reka twubahe ubuzima dukora siporo, ari naho bigiramo indangagaciro zitandukanye, nk'uko mubizi ko mu kiganiro umuco mu iterambere tugaruka ku ndangagaciro nyinshi dukwiriye gusigasira. Ubuzima rero tubwubahe kandi tubwiteho cyane. Buriya udafite ubuzima nta gishoro cyo kubaho ubufite. Kugira ngo ugire ibyo ugeraho byose nuko uba ufite ubuzima buzira umuze. Hari byinshi rero bisabwa no kubwubaha no kubwitaho no gukora siporo. Si iby'abasirimu, buri muntu wese arabikeneye. Ku myaka iyo ari yo yose urabikeneye. Utazabitozwa na muganga warwaye rubaga impande, utazabitozwa na muganga kugenda byanze, wagize umubyibuho ukabije. Mureke twite ku ndangagaciro yo kubaha ubuzima, dukora imyitozo ngororamubiri. Murakoze cyane nawe.